Nabigenje, ibintu byose birashoboka, nta kazi k'umunyagara kabaho. Mu by'ukuri, muri aka kanya abakunzi ba Karo TV Show badukurikiranye, cyane cyane urubyiruko bagenzi bawe, wababwira iki? Urubyiruko bagenzi banjye, inama nabagira ni ugutinyuka bagakora, bakorora. Bakorora ingurube. Bakorora ingurube, kuko nanjye nibyo byangejejeho umusaruro. Ndi gukora mu kintu kimwe bikakugishyira ku kindi. Bakunzi ba Karo TV Show, mwongeye kwirirwa neza. Ahangaha rero turi mu kiraro cya mukuru wa Gisubizo. Twasuye mukuru wa Gisubizo, wa mukuru we wamuhaye icyororo. Atangira atuganiriza abadukurikiye, namwe mukamukurikirana, mukumva ubworozi bw'uko bwatangiye, tukumva n'icyo bumaze kumugezaho, tukumva n'inama atugira cyangwa se yaha urundi rubyiruko narwo rukeneye kwiteza imbere rubikuye ku bworozi bw'ingurube. Murakoze, karibu. Umeze ute? Meze neza. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza, mumeze mute? Natwe turaho. Twagusuye rero, twaje kureba ubworozi bwawe bw'ingurube. Iyi ngurube yawe ko tubona ari nini cyane, wayihaye ikiraro? Ubworozi bwanjye ni uku nguku bumeze. Ingurube yanjye irya ibiryo, irya sondori, ikarya n'ibiryo. Yamara kurya ibiryo ngayiha n'amazi. N'ubu ingurube yanjye ibayeho ni uku nguku ingana. None se amazi uyiha amazi yonyine, nta kindi kintu uvanzemo, ubikora iki? Ingurube yanjye imara kurya none bakayiha amazi nyuma yamaze kuyimaramo muri manjwari, bakayiha amazi ikarenzaho. Nabonye uyitekera hariya n'ibijumba. N'ibijumba, iyo ibiryo byabaye bike ndayitekera, ingurube yanjye ikarya. Ndetse niba atari ibanga, ingurube ubu ngubu ifite nk'ibiro bingahe ko tubona iteye ubwoba? Ingurube ifite nk'ibiro byayo, ntabwo bivuze nk'ibiro 500. Ibiro 500? Iyi ni ingurube kabisa. Nk'uko mubibona, ingurube yanjye niyo nahaye Igisubizo, murumuna wanjye. Wayikuye hehe? Izi ngurube zituruka he? Izo ngurube zituruka mu Bubiligi. Urumva nanjye njya nsura ubworozi bwinshi bugiye butandukanye, ariko iyi ngurube turabona ari nini. Urumva ingurube ipima ibiro 500, ndabona itangaje kabisa. Iyi ngurube abantu bose iyo bayibonye babona itangaje, ingurube ibayeho neza. Ni ukuvuga ngo uyiha ibiryo, ukayiha sondori, ukayiha igiheri, ukayiha ibindi, uyiha n'ibijumba. Byose ndayiha. Ko hagira ngo sirahaka, nibyo iri guhaka? Wapi, ingurube ntabwo iri guhaka. Ingurube ni uku ingana, iracukije. Iracukije, ntabwo urayishyira ku mfizi? Ntabwo irajya ku mfizi. Ntabwo irajya ku mfizi. Bakunzi rero ba Karo TV Show, nk'uko mubibona, uyu ni mukuru wa Gisubizo, yitwa Jidewo. None se mu by'ukuri Jidewo, iyi ngurube yawe kuva tubona ko ari ingurube nini, nabonye ko ufite ingurube eshatu, kandi izi ngurube eshatu ndabona ko hari n'abana bacutse, ubibona mbega bigaragara ko kuzigaburira bitoroshye. Ubu abantu benshi baravuga ngo babuze ibiryo, kandi urabona ubworozi bwawe ndabona buteye imbere. Jide, iyi ngurube yawe ko tubona ibyibushye cyane bikabije, ukoresha irihe banga kugira ngo izi ngurube zawe zingane gutya? Iyi ngurube yanjye rero ibwagura ibyana 15. Nk'ibyo byana 15 byo ngurisha, akabona ukuntu nayigaburira. Niyo nzigura ibiryo biva mu ruganda, ibiheri n'isoro byose, nkayitekera. Ukayitekera? Eh. Okay, ubwo icyana kimwe cyawe cy'ingurube ukigurisha angahe? Icyana cyayo kigurisha 50,000. Mu gihe kingana iki? Igihe kingana n'amezi 3. Mu mezi 3 baguha 50,000? Eh. Ariko ubu ngubu ijya kubyara barabifashe bose, barazifashe? Ijya kubyara barabifashe, harimo n'ibindi bigihari. Ubu hari n'ibindi usigaranye nka bingahe? Nsigaranye ibyana 8. Ibyana 8. Ariko se mu by'ukuri, ko ibi bintu ndeba ari byiza cyane, mu by'ukuri umuryango w'iwanyu mwese mwabaye aborozi b'ingurube? Mu rugo baroroye, nabo baroroye ingurube. Nabonye waroroje na murumuna wawe Gisubizo, nawe afite ingurube, twaramusuye akomeza kutubwira yuko ari we wamuhaye icyororo. Bakunzi ba Karo TV Show rero, nk'uko mubibona, uyu mukuru wa Gisubizo ubu ngubu agiye mu ngurube za murumuna we, ariko murumuna we Jidewo niwe wamuhaye icyororo. Bivuga ngo ingurube za Gisubizo iyo zirwaye, wa mukuru we ajya kumwitabaza, noneho akaza kumuvurira. Ubu rero Gisubizo yari yamwitabaje afite utugurube tubiri dufite ikibazo cyo gukorora. Ubu bari kuzivura, bari kuziha imiti, ariko nk'uko mubibona, murabona ko ari wa mukuru we, wa mukuru we ahora atubwira wamuhaye icyororo, niwe uri kumuvurira, niwe uri kumuvurira twa twana twe. Ubu rero bakomeje kutuganiriza, reka dukomeze turebe uko bimeze. Natwe rero tugira amatsiko yo kuzaza gusura mukuru we, tukareba uko nawe uhagaze. Yaratubwiye ngo waguze na moto, ngo uyikuye ngo mu bworozi bw'ingurube, nibyo ra? Nayo nayiguze nyikuye mu ngurube, nyikuye ku ingurube yanjye. Moto. Ingurube yanjye niyo yampaye moto. Iyo moto wayiguze angahe? Nayiguze miliyoni 2 ikuye mu ngurube yanjye. Wayiguze miliyoni 2? Eh. Yabaye nka rero. None se ubu ngubu wayihaye umumotari cyane we yitwaye? Hari umumotari nayihaye aramberisa. Arakuverisa. Eh. Umva, ubworozi bwawe kabisa ni ubwa mbere kabisa. None se Jide, ubu muri aka kanya wowe urubyiruko bagenzi bawe bagukurikiranye wababwira iki? Wabagira iyihe nama bashaka kujya muri ubu bworozi bw'ingurube? Wabatinyura nabo bakabijyamo? Hari imbogamizi ubona wababwira ntibazabijyemo? Wowe wabagira iyihe nama? Ikintu nabwira bagenzi banjye, byose birashoboka. Umuntu atangira ku gato akagera ku kinini. Ubu nayo natangiriye ku kibwana, nyiguze 15. None ubu ngubu Hari kera, ni ukuvuga ngo Hari kera ingurube zaguraga 15,000. Zaguraga 15 kera. Ubu umaze imyaka ingana iki ukora kano kazi kajyanye n'ubworozi bw'ingurube? Igihe mbazemo ntabwo ari igihe kinini, ni imyaka 3. Imyaka 3. Imyaka 3 ukaba ufite ingurube ingana gutya? Yego, ingurube ni gutya ingana, imyaka 3. Ukaba waraguzemo moto, ukaba mbega urabona ko witeje imbere, ukaba waroroje na murumuna wawe, nawe twaramusuye tubona ntora nawe yiteje imbere kuri ubu bworozi bw'ingurube kabisa. Ubworozi bwacu bumeze neza, nta kibazo pe. Ntabwo se zijya zigira ikibazo cy'uburwayi? Uburwayi nta kibazo duhura nayo, kuko murabona ko ahantu ziba ziri haba hameze neza, hafite isuku. Ese Jide, ibi ni bimwe muri bya byana wahoze uvuga umunani iriya ngurube yacukije? Ni ibi ngibi icukije, ibyana ni ibi ngibi. Ibi ngibi icukije. Ese mu by'ukuri, niba atari ibanga, ibi byana ko mbona ari bikuru, ibi ngibi 50 wayemera ubwo bikora? Ubu ngubu hano kigeze icyana 100,000. Ubu ngubu makeya ni 100,000. Kandi urabona ko ubu se ko bifite iri bara baryita ngo iki? Ubu ni nyegezi nuki, ni ubuhe bwoko? Iyi bayita giro. Iriya watubwiye ko nyina yazibyaye ari kwita, bivuga ngo rero ebana icyororo kabisa. Icyororo kirahari rwose. Ndabona waragiye uzitandukanya amabara, izi ni Duroc, za zindi nazo z'umweru nazo ni Duroc cyangwa zabyawe na ya yindi yindi wahoze utubwira ya Landrace? Zabyawe na Landrace. Ubu rero ugiye kutwereka ya yindi yindi yabyaye ziriya zindi ya Landrace. Twagiye Jide, ubu nonaha abadukurikiye kuri Karo TV Show, iyi ngurube ni ikihe cyororo? Iyi ngurube rero ni mu cyororo cya Landrace. Iyi ni Landrace. Ubu iyo ifite ibiro bingana iki? Ingurube tugereranyije ifite n'ibiro 450. None se niba atari banga, nk'iyi ngiyi ubu ngubu uyigurishije baguha nkangahe? Iyi ngurube nyigurishije ntiyaburamo 700. 700? Se ntiyakurya? Ko ndi kubona iba ifite amakarikari ya danger. Oya, iyi ngurube ntabwo ni ubwoko ndabona abantu bayishungereye. Iba iri kubona abantu bayishungereye kubera ko itabimenyereye, igateza rwa sereri. None se Jide, ubu abantu badukurikiye kuri Karo TV Show wababwira iki bashaka kujya mu bworozi bw'ingurube kweri? Abantu bashaka kujya mu bworozi bw'ingurube birashoboka, ni ukorora biragenda. Nawe ni uko nabigenje, korora ni byiza. Ubu izi ngurube nizo zakuguriye iriya moto? Ni izi ngizi zangurira moto. Ese iyi ngurube ko tubona ko ifite amezi makuru, kandi tubona ko mu minsi iri imbere izabyara, iyo ibyaye ibyara abana bangana icyo ubu ngubu? Ingurube rero nayo ni kimwe n'iriya petera, iyo ibwaguye ibwagura ibibwana 15. 15. Ubu urateganya noneho ko uzakora iki nuramuka ubonye ibyana byinshi? Urumva iriya iramutse ibyaye n'iyi ngiyi ikabyara, uzaba ufite nk'ibyana 30. Witeguye kuzabirera byose cyangwa uzagira ibyo ugurishamo? Urumva ko byose wabiranga ngo bikuze, ugurishamo ugakemura utundi tubazo tumwe na tumwe. Ubu ni ukuvuga ngo wowe na murumuna wawe mwiyemeje kuba aborozi b'ingurube? Twiyemeje kuba aborozi b'ingurube, birashoboka. None se Jide, nta kindi kintu uba wumva wakora? Ubworozi bw'amatungo, ubworozi bw'ingurube ndabukunda cyane. Urabukunda cyane ku buryo nta kindi kintu wakora? Nta kindi kintu nakora. Wumva buza guteza imbere ku rugero wumva wifuza? Bizabingeza. Murumuna wawe Igisubizo we yatubwiye yuko yifuza ibiraro nibura byakakira hagati y'ingurube 50 n'100, ngo ku buryo yajya ajya no mu masoko agapiganwa, akabona amafaranga, nawe akaba rwiyemezamirimo. Wowe ubyorora ufite izihe ntego muri wowe? Uba wumva bimeze bite? Muri njyewe mfite intego yo kuzagira icyo ngeraho ejo heza hanjye. Ubikuye mu ngurube? Mbikuye mu ngurube. Mbega ingurube ubu nonaha nizo wishingikirizaho ubukire bwawe, uvuga uti ubu ngubu? Ubukire bwanjye buri mu ngurube. Nta handi, niho hantu umuhamagaro wawe wumva uri kabisa? Yego. None se ntabwo izi ngurube zijya zikora? Ingurube zanjye. Ubundi izi ngurube ni nkuru, nkibaza ntabwo zijya zirwara ku buryo wenda bikugora ugasanga? Ingurube zawe kubera ziba zimeze neza ntabwo zipfa kurwara, cyangwa iyo zirwaye nk'uburwayi nk'inzoka urazivura zigakira. Izi ngurube iyo zirwaye urazivurira? Njyewe ni umuveterineri, iyo ingurube zanjye zirwaye ndazivurira. Urazivurira? Yego. Ni ukuvuga ngo rero ubwo ngubwo ya mafaranga n'ubundi wagatanze yarwaye ukayaha abandi, agufasha mu kuzigurira ibyo kurya, ugasanga ari nayo mpamvu ubworozi bwawe butera imbere. Rero Jide, turagushimiye cyane. Abakunzi ba Karo TV bari badukurikiye muri aka kanya b'urubyiruko bangana nawe, mbega bumva nabo bashaka kwiteza imbere mu bintu bijyanye n'ubworozi bw'ingurube, wababwira iki ku buryo wabatinyura nabo bagakora uyu mwuga bumva nta kibazo bafite? Rero nk'uko nabigenje, ibintu byose birashoboka, nta kazi k'umunyagara kabaho. Mu by'ukuri muri aka kanya abakunzi ba Karo TV Show badukurikiranye, cyane cyane urubyiruko bagenzi bawe, wababwira iki? Urubyiruko bagenzi banjye, inama nabagira ni ugutinyuka bagakora, bakorora. Bakorora ingurube. Bakorora ingurube, kuko nanjye nibyo byangejejeho umusaruro. Ndi gukora mu kintu kimwe bikakugishyira ku kindi. Kandi cyiza. Kandi cyiza. Mbega ukumva ko nabo baramutse bakoze ubworozi bw'ingurube nabo batera imbere nk'uko nawe wateye imbere? Birashoboka, nabo batera imbere. None se Jide, ko hari abantu batinya gukora akazi kajyanye n'ubworozi bw'ingurube, bavuga ngo zirarwara, ngo zigapfa, ngo ingurube zigira umwanda, ngo zirarushya? Wababwira iki muri aka kanya bajya babitinya, bakumva ko bigoye, bakumva ko ari mbega itungo ry'ingurube ari bya bindi bya kera byo guhora mu bisogorora abantu bazi? Wababwira iki? Oya, ingurube ntabwo ari ukuvuga ngo iba ahantu hasa nabi. Ingurube ikora amasuku, ingurube ikaba ahantu heza. Ingurube ntabwo ingurube nta mwanda igira. Ugomba kuyikorera isuku uko bikwiye, ingurube ikamera neza. Mbega ni ukuvuga ngo ubu none ahangaha urubyiruko ruri kukumva bashobora nabo gutinyuka bakajya mu bworozi bw'ingurube nta kibazo? Bagatinyuka bakajya mu bworozi bw'ingurube. Ubworozi bw'ingurube buteza imbere. Buteza imbere ku buryo umuntu yabijyamo nta bwoba afite ko zishobora kumupfana, wenda zikaba zarwara, ibintu nk'ibyo. Mbega wowe ntabwo turabyumva neza ku buryo wakonveka umuntu akumva ko ashobora gushoramo n'amafaranga, akaba azi ko nta gihombo azagira. Ingurube nta gihombo kibamo, nta gihombo kibamo, nta gihombo nigeze mpura nacyo. Kuva watangira ubworozi bwawe nta ngurube iragupfana? Oya, nta ngurube irapfana, nta gihombo ndahura nacyo mu ngurube. Okay. Mbega ubu ni ukuvuga ngo abadukurikiye muri aka kanya b'urubyiruko bagenzi bawe bajya mu bworozi bw'ingurube nta kibazo? Bajya mu bworozi bw'ingurube bakiteza imbere. Nk'uko nawe witeje imbere. Nk'uko nabigenza. None se Jide, ndabona noneho hano uri kumwe na murumuna wawe Gisubi. Uyu mukuru wawe, iyi ngurube niyo yabyaye ya indi yaguhaye? Iyi niyo yabyaye. Iyi niyo yababyaye, ubu urayikunda? Ah, iyi ngurube iyi. Iyi ngurube niyo wambwira ngo urabe amafaranga nkaba nayiguha, dore hano iyi. Ni uko uzayireka paka ukisanzura? Iyi nzayireka yisanzure ikure nk'uko muri kuyibona ingana uku, ni gatoya. Iyi ngiyi? Iyi ni nini cyane. Iyi ngiyi niyo yindi mukuru wawe yaguhaye? Ni ya yindi. Okay. Iri mu bwoko bwa Landrace, iri mu bwoko bwa Landrace. Mu bwoko bwa Landrace unihire. Okay. Ese ko tubona mukuru wawe atuje cyane, we atavuga, ibi bintu abikora gute acecetse cyane ra? Mukuru wanjye arabikora pe, abikora atuje gusa, ariko umuntu abifitiyemo akamaro, abikora agira abifitiyemo ubushake. Abantu bacecetse cyane ngo nibo baba bafite ubwenge bwinshi, abacecekanye amayeri menshi cyane. Ariko abantu bacecetse cyane ngo nibo baba bafite amayeri menshi cyane. Umva kabisa, mwateye imbere mukiri batoya, turabashimiye cyane. Ababakurikiranye kuri Karoti Show bababera urugero rwiza kabisa, kandi tubifurije amahirwe n'umugisha. Imana ikomeze ibane namwe kabisa, mukomeze mutere imbere, Imana izabibafasha. Tuzasubira.